Reka nongere kugusuhuza ariko naguhereza ikaze hano kuri Tuku TV Show. Njye tugiye kubana muri gahunda ya Tuyumve Byimbitse, nitwa Sendege Obed nk'ibisanzwe aka Tuku. Ikaze rero, nimba utarakora subscribe kuri YouTube channel, nicyo gihe ni ako kanya kugira ngo ukore subscribe ukomeze unadushyigikire. Inkunga yawe ni ingenzi kuri twebwe kandi no kubana natwe buri munsi ni iby'agaciro kuri twebwe. Tukwifurije ikaze rero hano kuri Tuku TV Show, wowe ufunguye iyi video nonaha. Indirimbo tugiye kumva kuri uyu munsi wa none muri gahunda ya Tuyumve Byimbitse ni indirimbo yitwa Impanda y'Imana by Vumilia, cyane ko ariwe muhanzi ubu ngubu tugezeho muri iyi gahunda hano kuri Tuku TV Show. Ikaze rero dufatanyiriza hamwe kumva neza byimbitse ubutumwa bukubiye muri iyi ndirimbo mwakunze muri benshi. Vumilia atangira atubwira ati umunsi Yesu azaza atazasobanura byose, ati amarira azashira kandi gukandamizwa bizashira, intimba z'uburyo bwose zizaba zigize iherezo, nta muntu n'umwe uzongera gusuhuza umutima, ati impanda y'Imana nivuga, ati imbaraga y'ijuru izanzamura hirya yanjye, ndahareba aho ngaho mu kwizera nkumva nzabayo, ati impanda y'Imana nivuga, imbaraga y'ijuru izanzamura hirya cyane iwabo wabera, aho ndahareba nkumva ari njye uzahaba, nkumva nanjye nzahaba. Ni indirimbo nziza cyane wasanga kuri YouTube channel ya Vumilia Official. Ati nitugeraho heza, ati tuzahora turirimba, ati nta muntu uzigera wongera kwibuka imiruho y'inaha, ati Imana data wa twese izaduhanagura amarira, ati ndifuza cyane kuzaba muri iryo teraniro, ati impanda y'Imana nivuga, ati imbaraga y'ijuru izanzamura aho hirya cyane iwabo wabera, ndahareba mu kwizera nkumva nzabayo, impanda y'Imana nivuga, imbaraga y'ijuru izanzamura hirya cyane hirya iwabo wabera, ni ukuri ndahareba mu kwizera nkumva nzabayo, ni ukuri ndahareba mu kwizera nkumva nzahaba cyangwa se nzabayo. Ndagushimiye cyane wowe wabanye natwe. Nimba bigeze aya masaha utarakora subscribe rero, icyo gihe ni nako kanya kugira ngo rwose ukomeze udushyigikire ukanda subscribe. Komeza kugira ibihe byiza rero. Njye na Sendege Obed aka Tuku, komeza kugubwa neza.